Yo urabizi se Gahima wa mugambi we ntarawushira hasi. Gahima za migambi myiza yo guhemukira Jojo ntago arazivaho. Ese Dete we azamwemerera yemera ahemukire Jojo? Ese Dete murabona noneho byavugwa he kugira ngo ahemukire abantu babiri mu rugo rumwe? Ese Jojo urabona we yazabyakira ute kubona umuntu nka Gahima wo yizeraga, umuntu nka Gahima wakunda byo gupfa ariko umuhemukira agamuca inyuma? Guys, byaba bibabaje. Murabizi ko ikintu cya mbere kibabaza mu buzima ni ukubona umuntu wo wizeraga cyane ariko guhemukira. Guys, rero niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire ngo ikaze, ndagusaba kugira ngo nuve hano kuri Venke Empire udakoze subscribe cyangwa se udatanze ibitekerezo byawe, maze tukomeze tugende mu zindi benefits zose za filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe kubona Jojo urukunda kunda Gahima rukomeza gupfa ubusa, kandi tukaba tuzi ko nubwo na Gahima akunda Jojo ariko urukunda kunda Jojo rutangiye kugabanyuka. Ese biri guterwa n'iki? Ese ko Gahima twari tuzi ko ahoraga afata Jojo nk'umwamikazi we, kandi tukaba turi kubona no muri zino minsi urukundo rwa Gahima kuri Jojo ruri kugenda rugabanyuka gake gake, baba barapfuye iki? Guys, turabizi ko Jojo nubwo yari amaze iminsi atavugana neza na Gahima batanararana, ariko turabizi ko muri iyi minsi Jojo yishimye. Ariko se ibyo byishimo yishimye ni ibyishimo byiza? Ese ko tuzi ko nubwo Jojo yishimye kandi tukaba tuzi ko Gahima hari izindi migambi afite mibi kuri Dete, ese murabona filime yacu Ibanga itari gufata indi ntera? Guys, rero niba uri umunyamuryango ndagusaba kugira ngo nuve no kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe, maze tugome tugende mu nikoro byose turi kuri umunsi ku munsi. Guys, rero murabizi ko Dete kugira aze mu cyaro yazanwe na murumuna wa Gahima Ive. Turabizi ko Ive ari we wazanye Dete mu cyaro ngo kugira ngo abe yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo. None tukaba twabonye ko Gahima noneho yatangiye kumwinjirira. Ese murabona Ive atarakoze ikosa rikomeye? Ese Ive nyuma yo kugira ngo gutandukana kwa Nyambo ndetse na Niyori byange akaba atarohereje Dete mu mujyi ngo asubire mu mujyi, ese mubona Ive amakosa yose atamuriho? Guys, turabizi ko Ive ibintu byose byakoreye umuryango we azabyicuza. Turabizi ko bugungu Gahima we na Dete bagiye kugirana umubano wihariye ku ruhande kandi umubano mwiza. Guys, rero murabizi ko filime yacu Ibanga ihari, kandi namwe mukunda Ibanga murabizi ko ibikorwa byose tuba tukora umunsi ku munsi arimwe tuba turi gukorera. Rero niba uri umunyamuryango ndagusaba kugira ngo ube wagira Jojo inama ikintu yakora kugira ngo wenda Gahima areke kuba yajarajara mu bandi. Kandi guys, murabizi ko urukundo nirwo rwa mbere, kandi Jojo turabizi ukuntu akunda Gahima. Gahima we twabonye ko muri zino minsi urukundo rwe yatangiye kurugabanyirizaho Dete. Ese byatewe n'iki kugira ngo Gahima abe yafata umwanzuro wo kugira ngo yegere Dete bagira n'undi mubano wihariye ku ruhande? Guys, filime yacu Ibanga ntago iratangira. Niba uri umukunzi Ibanga ndagusaba kugira ngo ntuzabure kuri BN yose cyangwa se episode yose ya filime yacu Ibanga kugira ngo dukomeze tugende mu ndiko byose tuba turi umunsi ku munsi. Guys, rero twigarukiye hano kwa Nyambo ndetse na Niyori wiwe, urukundo rwo rwakomeje gufata indi ntera. Nyambo ndetse na Niyori bakomeje kwandika amateka mu giturage cya Gasharu. Guys, rero murabizi ukuntu Niyori yemera Nyambo byo gupfa, kandi Niyori turabizi ko nubwo muri zino minsi yatunyurizagamo akatubera akantu k'akajiji karaho, turabizi ko ari urukundo yashakaga kugira ngo abe yashimisha umukunzi we. Kandi na Nyambo nubwo akunda Niyori byo gupfa, turabizi ko hari ubushaka no kugira ngo abe yatuma ubuzima bwa Niyori bubura. Turabizi ko Ive yemera Nyambo zo gupfa, kandi tukaba tuzi ko Niyori ubu ngubu tuvugana aba ari kugenda yikandagira. Ntagaze umwanzi we, ntagaze n'umukunzi we, ntagaze inzira yacamo wenda ngo agere iyo agiye hose ni ugucamo ari kwiyahura. Ive uri hariya kumukiniraho ntago byapfa kwemera. Ive uri hariya kugira ngo umukinireho umunyure mu nzara ni ibintu bidapfa kuruha. Ese guys, Niyori we
mubona bizarangira atsindire Nyambo by'ukuri? Ese ibona Niyori bizarangira yihariye Nyambo bya nyabyo? Guys, biragoye ko Niyori yaziharira Nyambo mu gihe Yves akiba muri kino cyaro, kandi turabizi ko ubungubu tuvugana situzi ko Dete azongera kumukorera, kuko Dete aka kanya we na Gahima bagiye kugirana umubano wihariye, kandi umubano uzatuma Jojo atandukana na Gahima. Kandi guys, ni muri umukunzi Ibanga ndetse ukabona akunda ibikorwa byanjye hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo rero ntuhave hano kuri Venke Empire udakoze subscribe ndetse udatanze ibitekerezo byawe, maze dukomeye tugendera muri ko byose tutakora umusigo munsi. Guys, reka tuve hano mu cyaro kwigire mu mujyi. Ese wowe kutekereza ko Kiramani ubwo tuvugana yafashe irembo, kandi tukaba tuzi ko Kiramani nubwo yafashe irembo yarifashe ku muntu utumva ko ari n'umukunzi we? Ese kari agakino bari gukina Queen nakahe? Ese Kiramani ko bagiye kumufatira irembo tukaba tuzi ko Kiramani ari umuntu usanzwe kuri Queen, kandi tukaba tuzi ko batari bakundana. Ese wowe yo wishize mu mwanya wa Queen, wowe umenyeje kari Kiramani baziye gufatira irembo, kandi tukaba tuzi ko mutigeze mukundana, ahubwo muri aho ngaho muba muri gukurana gutyo mu bintu by'akazi. Ese wowe wishyize mu mwanya wa Queen wabyakira ute? Guys, birababaza, ariko situzi ko Queen azapfa kubyakira. Rero guys, nimba uri umukunzi Ibanga, ndagusaba kujya no kuri Venke Empire udatanze ibitekerezo byawe, kandi niba uri umukunzi Ibanga ndetse ukaba uri umukunzi wa Miss Nyambo, ndagusaba kugira ngo ugire Jojo inama, cyangwa se niba ukunda Gahima imyakitingire yobe wamugira inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yirinda Dete ataba yamugusha mu bibi byo kuba yatandukana n'umugore we. Ariko turabizi ko Dete kugira ngo Gahima we yamwegera nta ruhare yabigizemo, ahubwo Gahima niwe wafashe intambwe ya mbere yo kugira ngo abe yegera Dete. Ese Dete murabona yapfa kugira ngo ajye kure ya Gahima kandi ari Gahima umushaka? Guys, biragoye. Rero ni muri umukunzi Ibanga, ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri Ben Sensero yose filime yacu Ibanga, cyangwa se ntuzabura kuri episode yari yose filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu bagaciro kuri filime yacu Ibanga. Guys, rero twigarukiye hano mu cyari wacu, Gahima wari mu byago. Gahima ubu tuvugana ntago azi ikintu cyakora, ariko Gahima turabizi ko icyo ashaka arakigeraho. Turabizi ko ashaka Dete, kandi Dete guhakana byamunaniye. Ese Dete yaba agiye kwica inyoni ibiri akoresheje ibuye rimwe? Nyambo ndetse na Jojo. Guys, Yves yarabwiwe niyumva. Yves Dete yamunoshiyeho niyumva, kandi bajya baca umugani ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Kandi Yves nawe wagira ngo ayo matwi ye harimo ikintu kirimo. Guys, rero niba uri umukunzi Ibanga, ndagusaba kugira ngo tube twaba abanyamuryango buzuye, kandi ikintu cya mbere kitugira abanyamuryango buzuye wa filime yacu Ibanga ni ukuba twakora subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo tujye tubona ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga umunsi ku munsi tutarinze kwaruha. Kandi kugira ngo tube twaba abanyamuryango buzuye ni ukugira ngo tube dutanga ibitekerezo hano kuri Venke Empire, maze nyuma ya filime yacu Ibanga cyangwa se mbere tube tuganira kuri episode ziraza gusohoka. Kandi guys, murabizi ko ibikorwa byose mba ndi gukora umunsi ku munsi rimwe mba ndi gukorera. Murabizi ko kugira mbe ndi hano no kubera mwebwe, murabizi ukuntu mbakunda cyane. Namwe rero niba munkunda, ndabasaba kugira ngo mube mwakora subscribe ndetse muratanga ibitekerezo byanyu kuri filime yacu Ibanga, mugira Jojo inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yatandukanye umubano wa Gahima ndetse na Dete. Kandi guys, turabizi ko bitapfa koroha. Turabizi ko Gahima ari kubikora mu banga rikomeye cyane. Turabizi ko Gahima ari kubikora yihishe ku buryo nta n'umuntu n'umwe wo muri kiriya giturage wapfa kubimenya. Guys, rero murabizi ko twebwe tutihuta cyane, murabizi ko twe dutinda mu magambo. Ikintu cyudasobanukiwe ndagusaba kugira ngo batanga hasi y'igitekerezo umbwire ngo kino kintu nanyisobanukiwe, maze ejo nzaza ndi kukigusobanurira cyuzuye. Guys, rero ntago tindiye, ndagusaba kugira ngo
ntuza kora episode ari yose filime yacu Ibanga cyangwa se bende sense ari yose filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intware kuri njye kandi muri abagaciro kuri filime yacu Ibanga.